Wagwan, wagwan. Uyu munsi se abahungu bafite iki, man? Cyangwa se njye abasore b'i Kigali, mwana, njya mbura ikintu mbarabura, ntabwo njya mbura ikintu mbabwira. Reka uyu munsi nibwire abahungu banjye, abasaza banjye. Rero basore banjye, bamwe mu batarasobanuka ngo muracyazi ngo gahunda y'ubwirinzi, ngo iyo uhamagaye umukobwa ngo ni agashashi, ngo ni kinini gusa. Ntabwo ari gutyo kimeze, papa wanjye. Kigali yarahindutse, yabaye mbi. Wowe gusa nutumira umukobwa, mukigera mu nzu uhita uzana dustbin, umubwire udutelefone twanyu twose mudushyiremo, yaba ke n'akawe, muhite mudushyiramo, ubundi ujye kutubika ahantu, agafunguzo ugatsimbe. Noneho nimurangiza uze kubimusubiza, kuko bidaciyemo kabiri, akavideo k'umunota umwe yagufata, papa wanjye, ako kakurwaza umutima. Ako kavideo kamutunga umwaka, mwana, ukazabaho kumugogora utunze ingo ebyiri, umwohereza yo kurya, nawe utunga urugo rwawe, ngo akunde atagushyira hanze mu kavideo yagufashe k'umunota umwe kandi ari we wabyiteye umunsi. Ntunyumve nabi, nitiraga niba umuhungu wanyu, nkandira follow tujye dukomeza tubane. Ciao ciao.